Moka muzungu kiri mensi yano umukecuru utuye mu mudugudu murabyo akagari ka kabayizi mu murenge wa Gitega. Uyu mukecuru wayiruka ibyangombwa kiboza ndangamuntu za kera zari zanditse ku bipapuro. Umukazana we avuga ko bakoresheje uko bashoboye n'umugabo we kugira ngo bamushakire ibyangombwa, ariko ntibyakunda kuko ubuyobozi butigeze bushaka kubafasha. Maze mfite umukecuru tubana ni mabukwe maze imyaka 10 ahangaha matunye. Nahereye icyo gihe nirukanka ku kibazo kijyanye n'uburyo yabona irangamuntu, bakajya ba najya kwate sivira akambwira ngo nzajya ku kabindi, ndamaze se nzajya ku kabindi nta n'agapapuro n'akamwe kagaragaza ko munyohereje. Arambwira ngo none se ngo icyo kibazo gikoreye iki, niba batarigeze bamuhirangamuntu kandi yarabaga aho hantu. Biza kugera ubwo umukuru kuri isibo yacu wafata imyanzuro yo kwirukanka ku icyo kibazo kugira ngo arebe ko mabukwe yabona irangamuntu. Yandika inzandiko mu guhera mu rwego rw'umudugudu ku rwego rw'akagari nk'uko nziberetse, agaragaza ko mabukwe akeneye irangamuntu, agenda yivugana na ta sivire amubwira ko azamugarura ku munsi w'ifotora. Ku munsi w'ifotora arongera asubira nayo n'umukecuru. Bahageze ta sivire aramubwira ngo ikibazo cye ngo nta bushobozi ngo nta kintu abona yagikoraho, kuko niba bataramara abaganga mu icyo gihe ubwo ibindi ntacyo abona yabikoraho. Twagarukiye ku irangamuntu, twahereye mu rwego rwo hasi turinda naho tujya no ku murenge. Abayobozi batubwira ngo nitujye ku kabindi se tukajyayo, etese ikimezo kigaragaza ko muvuye muri iyo mirenge ni ikihe, mbese ari ukudusiragiza. Yatunze yarangamuntu ya kera yari imeze nka mituweli. Umuhungu we ndetse n'umukazana we bavuga ko ubu ngubu ari imbogamizi ikomeye, kuko adashobora kwivuza cyangwa ngo abone ubwisungane mu kwivuza nta ndangamuntu, kuko niyo bamwishyurira adashobora kubona serivisi zijyanye no kwa muganga nta ndangamuntu afite. Ingaruka bimugiraho bwa mbere, batarazana ibintu byo kwivuriza kuri irangamuntu nk'umuntu ugize imyaka y'ubukure, yari ari ku cyiciro cyacu tumwishyurira mituweli. Ubu rero aho bazaniye ibintu byo kwivuriza ku irangamuntu, byabaye ngombwa ko atabona uburyo bwo kuvurwa kubera ko ntarangamuntu. Abaye arwaye ndamuvuza ku mafaranga, nta bundi buryo bundi buhari kuko nigeze kumujyana naramwishyurira irangamuntu mituweli y'umwaka washize. Nigeze kumujyana mugejeje kwa muganga nyine ari no ku cyiciro, bigaragara ko nishyuye, barambwira ngo kubera ko ntarangamuntu afite nta gafurwa birangira muvuje kuri veni. Nakurikiranye uburyo yabona irangamuntu kugira ngo nawe abone uburyo yazajya yivuriza kuri mituweli, ariko bikaba bitarakunze kubera ko abayobozi ntabwo babimfashijemo. Ubu kugeza n'isaha ndahangayitse kubera ko umukecuru wanjye nk'ubu agize ikibazo akaremba, byanze bikunze byankomera kubera ko nta mituweli afite. Kandi mituweli rwose kabisa turishyura, buri uko ngiye kwishyura rwose amafaranga yagendaho. Noneho mu kugendaho nabara nkasanga n'ubundi nta kintu bimaze, kubera ko ageze ikibazo akarwara nuko umwishyura bisanzwe nka pirive. Bazimaze iki Basil ni umuyobozi w'isabo uyu mukecuru atuyemo, avuga ko yagerageje kumufasha uko ashoboye kose ngo abone ibyangombwa, ariko byagera ku rwego rw'umurenge bikanga kuko ushinzwe irangamimerere atigeze ashaka kumubarura. Ubwo afite tiyari ushinzwe ibiro nk'izibatuye mu murenge wacu arabimari areba abantu bageze mu zabukuru bakwiye kuba bahabwa inkunga. Yageze hariya mu rugo ubwo biba ngombwa ko duhura ndamuyobora aho bakecuru bari. Ageze kuri uriya asanga ntarangamuntu afite. Noneho umukaza nawe asobanura ukuntu baca mu nzira zo hasi bagera hejuru kuri icyatsi kivira ushinzwe irangamimerere mu murenge ngo bakamubura. Ariko ubusanzwe uwo mukecuru navukiye aho ngaho nsanzwe muzi ko ari umurwayi wo mu mutwe. Ni bya bindi rero ugira umuryango mutwe babafataga nkokora abantu, ndetse nta kibazo bagira byatira ku byangombwa, hagira umuntu umwitaho, nta muntu wamwitayeho kumubaruza mu gihe ibyangombwa byatangaga. We yagusobanurira kubwira ko yahiruka irangamuntu imwe ya kera ubutegetsi bwa kera bwa mbere kera muri za 70 hafi n'icyenda mu mutwe ngo mwavuga ko irangamuntu yayisize inzego ariho yayisize. Noneho yasusutse yarama amaze kubyumva arambwira ati nkawe nk'umuyobozi ushinzwe uhagarariye umudugudu wawe mu nama y'injyanama y'akagari mu mudugudu wawe, nta kuntu umuntu wamukora ubuvugizi akabona irangamuntu. Ubwo nanjye negereye ubuyobozi bw'umudugudu
abanyandika n'ukwezi ubugize namusobanura noneho tujyana ku kagari ibaruwa batiraho kashe tujyana njya kureba njya ku murenge njya kureba ushinzwe irangamimerere ndabimutekerereza nakubona no kumujyana nakubona no kujyana nawe ndabimutekereza ndabimusobanurira mwereka niyo numva arambwira ati niba ikibazo ndacyumva cyaremereye no muri mashini ndebe ko yaba ara yaba ari muri ntaho ndi kubona ntabwo yiza baruzwe none rero reke komisiyo y'irangamuntu izaza gufotora ati izaza gufotora ahangaha amigiye izaza gufotora atuzaze tubasobanurire ikibazo uko giteye komisiyo y'irangamuntu yarahageze uwo ku munsi baduhayeho gahunda twarahageze aratubwira ati mumanuke hepfo niho barimo bafotorera ndaje mbasobanurira ikibazo uko kimeze ubwo urumva ko hari hariho imirongo hari ababaza ibintu bwa mbere ubwo mbona ushinzwe irangamimerere arimo arasobanurira uwo mudamu atabara niba kugeraho ati bagusobanuka ikibazo ku giteye tumugeze aratubwira ati njyewe nafotora umuntu babaruye genda itasivira kubarure noneho aze mufotore tugeze kuri itasivira aratubwira ati ndamubarura ashingiye kuki ntamutekereza nanone ko twagusobanurira ikibazo cyangwa se tutamusobanurira mu nyandiko uko ateye ati izo mpapuro ntawe njyewe ntabwo nabarura umuntu nta kintu ushingiyeho mbona rwose ubwo rero mbonye ko n'umwanya yanesheje nahataye umwanya ntaki ubwo rero byabaye ngombwa ko ikibazo nkijyana mu nama njyanama y'akagari mbamo nama njyanama y'akagari nayo mu nama duheruka yayo bakoze inyandiko nayo n'ukuri ubuvugizi muri raporo z'inama mu byigo byari byabaye ubwo rero naho mbiherukira kuko nashya mbona akazi njya gukorera ahandi ubusinzi amakuru uko bimeze mperuka aho ngaho kuko ni umuntu usanzwe izwi hari umuntu urwaye umutwe ntawe utamuzi burya ni umuntu wavukiye aho ngaho ni umuntu usanzwe ikibazo nyine ni uko nta kibazo giherereye ubwo rero inzira aho bigeze sinzi aho bigeze kika inama njyanama yaba yaramukorewe ubuvugizi ko mu nama mperuka bavuga ko nabo bazasaba ubuyobozi bw'umurenge kuba nawe kumukorera ubuvugizi akabona irangamuntu kuko ni umuntu w'umuturage cya mbere serivisi zo kwivuza ntazibona kuko nta rangamuntu afite kandi ni umuturarwanda ubwo rero inzira byacamo nanjye ntabwo mbizi sinza ntabwo nzi nk'amwe nawe mwazajya mwareba inama njyanama y'akagari kacu mukaba mwahaba bazi aho byageze nk'uko nanjye bashyikirije ikibazo mu nama twari turimo urakoze cyane wanyibukije amazina yewe nitwa bazimaze kibazire ndi umujyanama mu nama njyanama y'akagari kakabaye mu nama njyanama y'akagari kacu rwose mpagarariye umudugudu w'umurabyo uwo nguwo mukecuru abamo ubwo rero ubwo wamfashe uko njye ntahari ndi kure nanjye uzi iyi virusi yatumye abantu bahira iyo bagiye ubwo wahamagara perezida ukamubaza ese iki kibazo umujyanama ku buryo yansobanuriye ubu wa mukecuru mwamukure yavuze ko kigeje mu nama njyanama yabaye ese byagenze bite bimeze gute ku gisubizo ubundi ntahandi irangamimerere yo kumenya niryo ryakwiye kuba rimufasha naho ibindi twebwe njye nkanjye bindenze ubushobozi sinzi inzira nacamo kugira ngo ahabwe irangamuntu ntibyigeze bidukundira ko tuvugana n'uyu ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Gitega cyangwa se ubundi buyobozi ngo twumve icyo bateganya gufasha kuri uyu mukecuru igihe bazaba bagize icyo batangaza tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jean-François Régis Ndayisenga, BTN i Kigali.